Ntangira rero mbasuhuza cyane cyane abo dusangiye umurimo w'ubuhinzi, ngira ngo mbaye kuri bukeya ku bumenyi mfite bw'ubuhinzi bw'urutoki. Abantu bafite ubutaka butoya, hari ukuntu ufata ubutaka ukabukoresha nabi kandi bakabukoresha neza, ugahinga wenda urugero urutoki. Ntanze urugero, iyo uteye nk'insina nk'izi ngizi, ugatera insina 100, insina 100 zishobora kujya ahantu hatari hanini cyane. Insina nk'iyi ngiyi weze bwa mbere, wayiteyeho neza, ukayifumbira neza, ishobora kwera ibiro 40 ku nshuro ya mbere. Iyo yeze rero ibiro 40 ku nshuro ya mbere, dukubye n'ikiro 200, ni amafaranga 8000. Insina 100 ni 800,000. Bwa kabiri, insina ishobora kubyara abana babiri bitewe n'umwanya wagiye usiga hagati y'insina n'indi. Ibyo nabyo turabyigisha cyane cyane kugira ngo abantu bagende babimenya kurushaho. Ukaba ya mafaranga wayakuba kabiri cyangwa se gatatu. Rero bafite ubushobozi bunini cyane. Ubwo rero urambwira ko rero tugomba kubikora kandi ni business.